Bamwe mu bafite ibikorwa by'ubworozi hano mu mujyi wa Kigali bwiganjemo inka n'amatungo magufi yose hakuwemo imbwa n'injangwe bavuga ko bangayikishijwe n'icyemezo cy'umujyi wa Kigali kibasaba gukura ubu bworozi ahagenewe imiturire bakajya kororera ahagenewe ubuhinzi n'ubworozi babibwiye Jean Paul Turatsinze. Mu nkengero z'umujyi wa Kigali by'umwihariko mu mirenge igifite ibice by'icyaro niho hagaragara ibikorwa by'ubworozi ndetse n'ubuhinzi. Aba baturage baribaza izi nka n'amatungo magufi, ihene, intama, inkoko, inkwavu turi bubyerekeze he ko batatwereka aho turabijyana, dore ko bababwira ko bagomba kubijyana ahahariwe ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Ku itariki 15 z'ukwa 11 nibwo batwandikiye batumenyesha ko kuri 30 z'ukwa 11 tuba twavanye inka mu murenge wa Rusororo mu kagari ka Nyagahinga tukazijyana ngo aho ubuhinzi n'ubworozi buri. Aho hantu rero ntaho twebwe dufite. Nkatwe twaje kwiteza imbere tukagura inka zitarenze ebyiri. Baduha ububasha bwo kuzirekera mu kiraro ariko urugo rukaba rufite. Nabonye itangazo bandanira urupapuro ngo sinyeho ko inka n'ihene ntemerewe kugeza kuri mu kwa 12 nk'ibite kuri 30 ziba zavuye mu rugo. Mbura ndatekereza mbura ahantu nazishyira ubwo itangazo ryabo mpita ndibasubiza. Wenda nshingiye ku butaka butoya mfite nibitseho wenda nkavuga nti wenda mbororere inka ebyiri muri gahunda yo kuzamura imbaraga zanjye no kubasha kwigisha abana banjye, ntibituma abana banjye baba umuzigo ku gihugu, ntibitume nanjye mba umuzigo ku gihugu ko nta bushobozi mfite. Ibyo ngibyo bikaba byarantunguye cyane ngira ngo ibyo ngibyo byabaye imbogamizi no ku baturage bose bafite amatungo kabo bitemewe kuba ahagenewe imiturire. Igishushanyo mbonera cy'imikoreshereze y'ubutaka mu mujyi wa Kigali kigena ahagomba kubakwa, ahagomba gushyirwa inganda ndetse n'ahakorerwa ibikorwa by'ubucuruzi, hakabamo n'ahagenewe ubuhinzi n'ubworozi. Aba baturage baribaza ese ko hari ahari amafamu hirya no hino muri umujyi wa Kigali niho twese tuzahuriza aya matungo yacu, yaba inkoko, ihene, inka n'intama n'andi matungo magufi. Ibyo byose nibyo bigomba gusobanurwa n'umujyi wa Kigali. Hari abagaragara yuko bo bafite ubworozi bunini cyane kandi buriho bukorerwa ahantu mu miturire. Awo nguwo rero agirwa inama yo gushaka ahantu nanone hisanzuye, hagutse kandi hakorerwa ubworozi. Turacyagisuzuma umuntu ku wundi kuko habayeho no kubanza no kubarura amatungo dufite ubundi mu mujyi wa Kigali. Ese aho bari harakorerwa ari aho ubworozi ibyo nta kibazo ariko ari mu miturire, kandi ukabona yuko imiturire yabasatiriye akagirwa inama yuko ubworozi buhakurwa. Iyi gahunda yo gukura amatungo ahari imiturire mu mujyi wa Kigali isanze hari abaturage benshi bagenda bahabwa gahunda ya Girinka, hakaba hari n'abahabwa aya matungo magufi ariko nabo baribaza uko bizagenda. Jean Paul Turatsinze, umujyi wa Kigali.